over here! Sitwe kandi amafaranga dukenewe n'inzu ntiyaramba. Ndi ako madene nyarya nk'abandi bose. Ahubwo mwebwe mureke mbakuri ukuntu bigenda. Bigenda bite? Mufite amafaranga? Mufite amafaranga mbere ku buryo amafaranga ndayafite. Ni mumbwire mufite amafaranga mbere ku buryo mbishyura. Amafaranga ndayafite. Ibibazo ntagara amafaranga. Muyizeye mufite amafaranga mbere ku buryo mbishyura. Ibibazo ki? Amafaranga arahari. Uyu mujye mwirwa munyirukankaho buri abantu bazaje bajya mu ndigisambo cyangwa nabo warariye deni cyangwa kugira undi imbwa y'umwe twishure wana twishure twishure kwa muri ibyo ngiye nuko twishura tukagenda nore iki kukuntu ngiye numva twabigenza ubundi inzu ni yanjye uvuna ko ni yacu urumva ndagira ngo ngiye mbere ku giciro cyayo urumva harimo n'imbere ku giciro cyayo tuyigure mume a munyishyura yanjye mukuremwa yanjye se tu nuko ubundi se iyi nzu imeze nka biscuit yagurwa ngaya ni biscuit sinzi urabona idakomeye iyi nzu urabona idakomeye aho se iyi niyo nzu wavugaga nubwo nari biscuit se ahubwo iri gufufuka mwebwe ni mumbwire sibyo iyi nzu kiyeho rwose ngiyi sibyo muze mbatambutse ariko mbazengurutse reka ndi kandi njya n'umugozi mbereke mureze n'umupima nta muryango ugira ahangaha se njye nakuze muri minisiteri y'impunzi n'ubutabera nzi gupima inzu koresha njye n'umugozi ndawugendana kubera ko si ubwa mbere mfatirwa mu idene usibye ko abambere binanirwa abandi nene n'idene bari abakene njyewe impunzi noneho mbereke noneho nyine reka nshyaho ngende nahere ahangaha atera ahubwo kereka umugozi wawe ukwambika ahangaha ugenda ntacyo wawe ukwambika reka ngumemo hagati ngo tugende muri se arapima ibiki urapima iki ese muragura ibintu mutazi wubatse inzu utazi ubuso bwayo muragura inzu mutazi ibiro byayo wubatse inzu utazi ubuso bwayo ngaruka ari kangahe ni ibiro twapimye ubuso ndabuzi sibyo iyi nzu birahwaniramo iyi nzu ni kane kuri gatanu sibyo mu cyumba ni 70x60 hanyuma igisenge ni igitanu kuri kane igitanu kuri kane ibyo bipimo byayo ibiro byayo ni 25 urabizi zerwa tutagiye kubeshyana ubundi inzu zanyu zo muri kongo zirutinge ibyo ntabwo aribyo tubara sizazindi muryama amaguru ari hanze turabara ideni wariye shyize amahirwe ugeze hano iwacu udufaranga tugende basi kura kuripa cunga sana wewe nza sinkorana na yanjye rimwipima amuze ufite ivogonyo hagarama hagarama hakimanya ufite ivogonyo uradushyira
munyi baturya yacu sha yacu bagira nuko nguko bajya bayarya muze nibingo ari bijigo muze jigo nze hiju katanga tugukuba karintu gusikane je narize nize mathematical e physique science nazimene gatatu nibice bibiri yes biri mu eh abwira mu jewe nize methodology etulisme physique Non so una metro voga no du attacca da pure no prima mo prima mo prima ciao Ma da do Come non amo ri con prima ri non se da genze No se ho dire ngo ha Eh Ni sa ni kwa nyoko Mama ni wagu busobanu Ani kwa nyoko Batangiye kunsuzugura kuyange Agusobanurire Muze nta byize Utangiye kudihindura basazi Udihindura basazi Mano Kose reka mugure sheri aba bantu ntabwo nziranye nabo umugabo wawe ni wavuze ngo tuze gupimeye inzu ati umwenda umugabo wawe bigenze ute ase ndaraza adufite de umwinjira asagurisha inzu eh umwinjira naba hi cyangwa cyubuta kubona ahangaha base ahangaha ni muri rogi sanga tatse uyu ni umwinjira ntabwo yemera sheri sheri reka nkubwire ngiyewe mu byukuri ntagiye kukubeshya sinjye amenye ibintu ngiye cy'amanyanga ntabwo njye mbyemera abagabo ko kubangurira amafaranga ariko narababwiye ngo ingwate nabahaye narabwiye ngo ngiye nimpfa bakiriho bazaze ingwate b'igituro cyanjye ntago se twabivuganye vuze ngo igiki mese usibye ko umuntu avuga ukore kuko kagira kuri isi uko ukubize kuri isi hari umuntu uzapfa adatunze ubutaka gibwibuze bwa metere byinshi uvuze ngo tujye kuguririmba nikuvuze eh nanshobora kuba mutagurirembi ariko hari nabantu nzibacuruza amasanduku hagenda nkabafatira yebyiri hamwe mukamugahura mukamuze bitse ni mubayasa kuko nabo mbarenze kuzagenda mu birago cyangwa kuzapfa nkimbwa umva wakagabo wewe uyu munsi ndagusonga nasoni aho nakuvanye naguhazi Indiraje waje nandi ufite ndayarafatanye n'umugongo none itangiye kugera imbere none uri muraza ushaka no kungurishiriza inzu uyu munsi urambona none se reka tuvugisha ukuri ubuse ihinda nyine ntayigaragaje mu ntuza mu bantu nyine ngo mbakange mbereke ko barusha umugore ko mfite umugore mwiza nubwo naje mu rwubatse ariko se urabona hari undi wambaye ikote muri bo Hose ntiwa urabona atambaye nk'inzererezi amafaranga bayanguriza se sine wowe ntwariyeho se unazanye mu yano sinya uravuze ngo turi inzererezi ntabwo muri zo cyane turi inzererezi gakeye amwumvisha agasuzuguro kiwe sha uze witonde amagambo uvuga so usha agasuzuguro kiwe zahirwa ntawe ugiye kunkorera wa kazi witonde amagambo uri kuvuga nawe ugiye kunkorera wa we muze mitegereze mu maso yanjye nta kintu wakubwira muri Kongo umwe bwo byubuze kuri umugero uburamake cyangwa ngene nka ubwo rero ndaje ngusindire ntarumyo ntago mvuze kuri ndaje nkwereke ngiye mu rumoge ngiye mu rumoge turarutora gwa none se abantu barutora none se wameza amapera mu jisho abantu urajya Sheri wangu. Ora no rutu. Mba basi se mureka mba. Oya urajya hehe. Sheri waje ukanyishurira. Waje ukanyishurira. Ubundi bibisaza. Bibisaza muri gifite ubwenge. Basi reka mba hindi ngwate. Niki mba hindi ngwate. Nahi ndi dushaka. Basi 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 ni mujyana n'umugore wanje. Mumara ni minsi ibiri. Ubundi hagati yanjye nawe umugabo ninde. Umugabo ninde umugore ninde. None se nawe wirinde kuvugana none se wowe ejo bundi igihe cya kintu cyadukangaga ninde wasohotse sinjye wasohotse ni wari wagize ubwoba sibyo ntabwo wagize ubwoba ejo bundi igihe nari nsohokanye akadobo k'inkari sinahuye na wa mugabo Muhammed utuye hariya hirya ejo bundi igihe nari nsohokanye akadobo k'inkari sinasohotse mpura na Muhammed hariya wa mugabo duturanye akamwira ngo ndimbwa ngo ubundi ntanu byaroye ko umugabo amene inkari ariko naramubwiye nubwo ari inkari nayo nizanjye ziravanze kuzivangura byananiye ngo buri wese amene muze banze nkubaze ibintu bibiri bikubwira ko uri umugabo ni ibihe byibura se bikubwira ko ndi umugabo uri umugabo nibaza ngo sinshobora kuba naraye nteye niba ufashe ideni umugore atabizi ugafata inzu uri umwinjira ukajya kuyigurisha ukajya ideni ukananirwa kuryishyura
ukarya no kumena akadobo k'inkari ubwo urumva iki ushingiye kuvuga ko kumena inkari cyangwa none se Yuda yagurishije Yesu ari cyo bapfana Yesu yagurishije nakupira ntunza Yuda yagurishije Yesu ari cyo bapfana gusebye ubugambanyi bw'Imana bwabayeho hanyuma nyine iramugambanira ngo amwice amaze kumwica harangije nyine bamwotsa igitutu apfayiyahuye ubwo nyine nange nuko nzaba ariko muzeye witona amagambo uri kuvuga ako hitonde foto wa mugabo umunwa ni mubi umunwa ushobora kuguteza ibibazo utazashobora kwikuramo cyangwa urabona bazanye ufite utwanwa kumva uri umusaza ku buryo urusha amategeko nk'ikimenye imenye urumva umugore wanjye arabigaragaza mureba hanze amabuno asigaye afite ninde wayakweduye sinjyewe ubu rero reka mbibwire nitegereze neza kuri akantu kari hari urumva mabere ya nyoko